Alex Kanyarengwe ni umwe muri 11 bahiritse ubutegetsi bwa Gregoire Kayibanda ku ya gatanu Nyakanga 1973. Uyu yari muri 11 bari inkoramutima za Habyarimana bafatanyije kugera kuri iki gikorwa abazwi nka Onze Camarade. Uyu Alex Kanyarengwe yavukaga muri komine Gatonde muri prefektura ya Ruhengeri mu ntara y'Amajyaruguru kuri ubu ngubu mu karere ka Gakenke. Uyu Colonel Kanyarengwe bamwe mu baturage bo mu karere ka Gakenke barimo n'umuyobozi wungirije w'akarere ushinzwe iterambere ry'ubukungu wavuga ko uyu muyobozi kuba yarahunze ubutegetsi bwa Habyarimana akagenda akajya kwiyunga kuri RPF Inkotanyi ashaka kubohora u Rwanda byagize ingaruka zikomeye kuri aka karere, ngo kuko kuva icyo gihe nta bikorwa by'ubukungu cyangwa irindi igenamigambi rigamije guteza imbere uduce dutandukanye tugize akarere ka Gakenke uyu munsi byigeze byongera kukajyamo. Iki ni ikiganiro gito twagiranye n'umuyobozi w'akarere ka Gakenke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Bwana Niyonsenga Aime Francois, avuga uburyo aka karere kadindiye mu iterambere kugeza mu mwaka w'1999 ubwo intambara y'abacengezi yari irangiye. Uyu muyobozi w'akarere wungirije akomeza kuvuga ko wabaye intandaro yo kugira ngo aka karere kagere ku byo kagezeho iki gihe. Yari Rucagu Boniface waganirije Perezida Paul Kagame muri 1999, icyo gihe yari akiri Vice Perezida, amubwira intandaro yo kuba aka karere karasigaye inyuma mu iterambere. Ahanini ibi byari bishingiye ku mihanda n'umuriro w'amashanyarazi. Nyakanyarengwe, uburyo byagize ingaruka yo kujya kwiyunga kuri FPR bisi twatangira aho ngaho, wenda tubwira. Ee nyine kihari nuko mu bigaragara ubutegetsi bwa muri politiki ndi iyo umuntu yakoraga ikosa, icyo bita ikosa, ntabwo ingaruka ariwe zabagaho, ahubwo barebaga n'abaturage baho avuka. Aho ngaho rero niho bigaragara yuko amaze kwiyunga na FPR bisa naho mu gupangira ahandi akarere agaca avukamo kasaga naho katarebwa mu gupanga imishinga, kuko si n'amashanyarazi gusa ahubwo n'ibindi bikorwa remezo. Ubwo rero niho bigaragara yuko kugira ngo ako gace kajye imbere ntabwo byari bishoboka. Agihari se we hari icyo rero afashije mu iterambere ryako akiri muri leta iriya ya mbere mbo kugeza ubu usanga hari ibikorwa yagiragamo uruhare nk'ishingwa ry'amashuri n'iki, ariko nibura n'imihanda niyo itakorwa ku buryo bugaragara, ariko byibuze ikabigendwa. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko agiye muri FPR harya yagiyemo ryari n'ububyibuka ni kera muri mirongo. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko agiye nta kindi kintu gishyashya leta yigeze ikora ntacyo aho ngaho. Aha hari ikindi wavuze nyuma y'uko mwari mugiye kuba abantu baho bari bagiye kubona amashanyarazi, nabwo minisitiri babiri babishwaniramo barimo Nzirorera. Buriya hariya gace hari abaminisitiri babiri bavukagamo, hari uwitwa Ngarukiye Ntwari Francois yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, hari uwitwa Hategekimana Jean Damascene niwe wari minisitiri w'imari. Noneho hari umushinga wari watekerejwe wo kujyana y'amashanyarazi. Noneho uwo mushinga rwose unashyirwa mu bikorwa ku buryo byari byageze aho umushinga utangira, ibyuma amashanyarazi agomba kunyuraho bishyirwaho. Noneho haba icyo kintu cy'uko Minisitiri Nzirorera aje gusaba Minisitiri w'imari ko ayo mafaranga akoreshwa aho ngaho baba bayabahaye bakayakoresha ahandi hari gahunda yihutirwa. Icyo gihe Minisitiri w'imari aramubwira ati ese aya mafaranga ko yamaze kwemezwa n'Inteko Ishinga Amategeko deja ko yabaye itegeko, none ndayava nayo umushinga uzakorwe n'iki, nzabisobanure ngo iki? Ubwo Nziro aramubwira ati no ati ubwo rero uyimanye kuko ari amashanyarazi ajya iwanyu. Ati noneho ayo mashanyarazi azahagera ntakiri minitrate. Ubwo kuva ubwo neza neza umushinga urahagarara, bishoboke ko amafaranga yagize ukunda ayafata Nzirorera cyangwa kubera ko ari ushinzwe ibikorwa remezo adindiza iyo mishinga yarabihagaritse rwose. Ariko nta yindi initiative yagezweho ya Jean Damascene yo kureba uburyo yazura ibyo. Oya, ntayo
nayo nkayo ngira ngo nka kwa kundi bya byose mu bakinnyi haba hari bamwe bagaragara yuko bafite uko bakina nubwo bose ari abakinnyi ariko hakaba hari abafite icyo babasumbya mbere ngira ngo y'umukino. yaravugaga rikijyana byahise bihagarara Ni ukuvuga ngo ni ku mashanyarazi, kuri abo baminisitiri babiri no ku bindi bikorwa remezo bavuga ko byadindijwe na n'igenda rya Kanyarengwe, ariko bavuze ko nyuma yaho nko muri za 1999 aribwo bavuga ko akarere kongeye kuzuka bitewe na Rucagu. Ibyo byagenze gute? aho ngaho navuze yuko nyuma y'intambara y'abacengezi nyakubahwa perezida wa repubulika ari visi Icyo byari perezida visi perezida Paul yagiye Kagame. gusura abaturage baho no kubashimira uruhare bagize mu kugira ngo intambara y'abacengezi ihagarare ubwo rero Rucagu nk'umuntu wari uzi ayo mateka noneho ayamubwiraho Icyo gihe byabereye muri komine, ngira ngo byari muri byari iki yari komine? Komine Gatonde muri superefegitura ya Busengo Nawe ni uvuka? ubwo deja ni mu murenge wa Busengo Nawe ni uvuka? hehe Aho ngaho. muri ako gace Okay, ni byiza cyane. ubwo noneho amuha ayo mateka imbere y'abaturage nibwo rero yavuze ati ibyo ngibyo bihagarare Iho ya tura ukuntu bivuze ngo abaturage ngo Rucagu yaramubwiye ngo abaturage ngo bazi ko minisitiri w'ibikorwa remezo akiri Nzirorera, byagenze gute? nyine kubera ko Nzirorera yavuze ayo magambo abaturage bakanayamenya yavuze ko amashanyarazi azagera atakiri minitrate ubwo noneho babona ataraza koko bagakeka ko ubwo uwabihagaritse akihari niyo mpamvu rero yababwiye Rucagu yabwiye perezida wa repubulika ati abaturage kuba amashanyarazi ataragerayo bazi yuko Nzirorera ari muri guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda Ari we ukidufunga ukituzi rwose ati rero abaturage nibabona bakeneye kubona amashanyarazi kugira ngo bigaragare yuko Nzirorera atari muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ubwo rero kuva icyo gihe nibwo hahise hategurwa gahunda koko yo kujyanayo amashanyarazi ubwo rero kugeza ubu yewe n'abaturage bo muri iyo mirenge ubu bari kugera ikigero cyo hejuru mu kubona amashanyarazi kandi ibikorwa remezo noneho byariyongereye ndagira ngo mubwire yuko icyo gihe ari nabwo perezida wa repubulika yemereye abaturage ibitaro bya Gatonde muri 1999 yego yego kandi ubu byarabonetse byarabonetse ikorwa ry'imihanda ya Fidaroth ubu yarakozwe ku buryo ibintu byose bimeze neza Uti muri 2012 twari tukiri kuri zeru n'ibice twari kuri zeru kwijana n'ibice umunani ku ijana ariko turi kuri 88 n'ibice bibiri makumyabiri na kimwe Ubu ubwo umuntu yavuga ko ubukungu bwa Gakenke bushingiye kuki? ubundi ubukungu bwa Gakenke bushingiye ku buhinzi ariko aho turaharenga tukavuga yuko bushingiye no ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro cyane cyane ubuhinzi bwa kawa kuko ikawa irahari nziza kandi iryoshye igurishwa amafaranga menshi noneho rero amabuye y'agaciro arahari ariko noneho n'ubundi buzima busanzwe bw'ubuhinzi bw'ibishyimbo ibigori inanasi imbuto ku buryo ahanini ari byo abaturage bakuraho ubushobozi Ariko Vice Mayor ya bagira ngo sobanure ni ukuvuga ngo akarere ka Gakenke n'ubundi kuva kera kagiye kagira uruhare muri politiki mu miyoborere y'u Rwanda muri rusange hagiye havuka abayobozi batandukanye n'ubwo kugira ngo niho minisitiri w'intebe ubu ngubu avuka muri Gakenke nta bandi ba minisitiri bigeze bavuka ariko muri guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda kuko ya mbere yo numvise byari bigoranye bo muri guverinoma muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda nta ba minisitiri babonetsemo kereka umwe wigeze kuba state minister muri Minaloc witwaga isizina ryenda ryibuka umutaratinzemo
karatinzemo mu muyihe myaka ni vuba da ni vuba siwe ngira ngo state siwe se ahubwo inyasiene oya n'umugabo n'umugabo state minister muri Minaroc ngira ngo ahubwo se siwe wasimbuwe na Assumpta ya ngo ndaza kumureba ndamumenya uraza kumureba uramumenya niwe wari wahavu yavukaga mu murenge wa Janja harya ubu ngubu gakenkegizwe n'izeza ari komine na komine zari ze iyo tugiye ku makomine urebye ngira ngo twareba uturere twahujwe tukaba akarere ka Gakenke hari akarere ka Nyarutovu akarere ka Bukonya yego na akarere ka Rushashi ariko utwo turere ubwo na Bugarura igice cyayo kimwe ariko rero tugiye ku makomune abamenshi abamenshi za Cyabingo na za Ruhondo zose ziraho ngaho Ruhondo yo Ruhondo yagumye Musanze Ruhondo yose yabaye Musanze ifata umurenge wa Remera Gashaki na Rwaza ne harya buri Cyabingo ntabwo yabaga muri Cyabingo iri muri Gakenke Cyabingo yiri muri Gakenke ariko yari muri Ruhondo mbere Cyabingo yagiye ntabwo yigeze ijya muri Ruhondo yahoze ari Cyabingo ubwayo ahubwo akabaye akarere kitwa Bugarura bahita bafata iyari Ruhondo bayihuza na Cyabingo kaba akarere ka Bugarura mu kongera kubitandukanya rero ubwo Ruhondo ijya ukwayo umuntu yavuga ko ubungubu Gakenke ntahitandukaniye n'utundi turere twose ukurikije ayo mateka yabaye n'ibintu abaturage baho bishimira cyane ntaha rwose ahubwo Gakenke ifite n'ikindi rusha utundi turere kuko abaturage kubera kwishimira ibyo leta y'umwe bw'abanyarwanda yabagejejeho gahunda yose leta y'umwe bw'abanyarwanda ivuze ishyize abaturage bahita bayakira bakayishyiramo imbaraga ariko hari igihe perezida yize gusura abaturage ba Gakenke yemerera wari meya nzamwita Deogratias kujya ajya mu biro bye adakomanze kwisanga mu biro bye icyo hari icyo abaturage babyungukiyemo cyangwa ayo mahirwe ntabwo mwigeze muyakoresha nk'uko ari tariki 24 z'ukwezi kwa gatatu 2016 yego hari ayo mahirwe mwigeze mubikuramo yandi ko ayo mahirwe yabona abameya bake ndetse ni nawe wayabonye wenyine muri kije amateka hari iki ayo mateka yo guhabwa ikaze akisanga mu biro by'umukuru w'igihugu hari icyo abaturage ba Gakenke babyungukiyeho by'umwihariko cyangwa ni amahirwe n'ubundi ataragize mva ibyo ari byo byose ntabwo twavuga ko ayo mahirwe atakoreshejwe kuko ubu abaturage ba Gakenke mu bigaragara icyo bakeneye cyose barakibona kandi abaturage b'akarere ka Gakenke uzanabaza mu birana na politiki ya leta muri mobilization abaturage b'akarere ka Gakenke bari imbere icyo itandukano nakwerekana uko nk'iyi gahunda ya mituelle de santé uyu mwaka turimo ubu baturage bose ikigero imirenge yose uko ari 19 ubu baturage bamaze gutanga mituelle de santé ijana ku ijana byiza cyane ariko haracyari ikibazo cya hospitality muri Gakenke sinzi niba mukizi icyo ngicyo kirazwi kandi turi kugenda hari kugenda hajyamo imbaraga buri impamvu yabiteye Gakenke ni akarere kari hagati y'imijyi minini ibiri Kigali na Musanze ku buryo rero ugize amafaranga atekereza kujya kwagurira ibikorwa bye ahari amafaranga menshi kuko ntibizana gutangaza usanze icyo twita abacuruzi banini haba muri Musanze ndetse na Kigali uzasanga ari Abanyagake naguha ingero yego niba Musanze yizi hari hoteli yitwa Classic iba hirya rogi Nyakinama yes
buriya nyirayo ni umunyagakenke asafite sinjira ngo ni nawe ufite igi Kigali n'ubundi karasi eh sonatibe ni umunyagakenke nakwereka hoteli iri muri Musanze yitwa Best View Best View nayo ndayizi nyirayo ni umunyagakenke nakwereka hoteli Homin muri Musanze ni umunyagakenke nakwereka umuntu umaze kubaka inzu nini muri Musanze urabona ari asoko rya Goyiko yego mu ruhande rwayo iryo rwo hepfo iriya ndende cyane iriya ndende nyirayo ni umunyagakenke witwa Placide ari nawe uyobora ikipe ya Musanze bita Trump ni umunyagakenke n'ibindi bikorwa bigenda bifatika cyane cyane na Goyiko bashyizemo imigabane benshi ni gakenke bayishinze noneho wazi Kigali harabitwa bariya ba se bacuruzi bafite Great Hot Nine Great Season yego ni abanyagakenke hari uwitwa bavukiye he uri ufite hoteli mu Kiyovu iriya iriya hoteli yo mu Kiyovu icuruza cyane bavukiye cyangwa mvukiye mvukiye Great Apartment yes ni umunyagakenke n'abandi n'abandi bagize ubwo rero icyo turi gukora ni ukugumya kubashishikariza kugira ngo twumve yuko naho abantu bashobora kugira ibikorwa bikomeye kandi nabo bigacuruza hari gihe rero uganira nabo bakakubwira yuko muri business nta politiki ibamo k'umuntu nyine ajya hari amafaranga ubwo rero nicyo turi gukora kandi twaratangiye twifashishije amakoperative manini kuko nayo agira abashyitsi yego nibatangire bagire ibyo bakora bubake ama guest house ubu hari guest house yuzuye irushashi yubatswe na koperative bakunda kawa ubiruri hari koperative y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro igiye kuhubaka hotel biruri ubwo rero turacyagumye kubishishikariza abantu kugira ngo tureko nibabyumva babikore ariko nyine iyo bakubwiye yuko business itabamo politique nyine ugenda ugerageza kugira ngo urebe ko mubyumvikanaho ya ariko mufite nabonye mwagira ibintu nk'ubukerarugendo bushingiye ku buvuzi urumva ibitaro bya Ruri ibitaro bya Nemba mbizi kuva kera ibyo byo nta kintu byafasha cyangwa niba hari n'ibindi bona ubuhuzi ni bya gatonde nyakwa perezida wa Repubulika nyine ya byemereye abaturage ubu niko karere gafite ibitaro bitatu mu gihugu Visi Meya katugushimira urakoze cyane muvandimwe wanjye murakoze